Nanjye nshutse mutahira. Tutse wamfura we. Ziriza amacumu y'impagara yakajwe na bene marabacyaza mu bunyuzi yakuyakozamo intoki, bamaze kwerundura bahitsengamiye bateranye indwara hingutse mu nziza ntibizirahirahira ingeri zimutakara zizina kuyatera zimara kuyashyikira, shema rikazisaguka n'umuririmbyi uzihanika ntagomba kubuza apima utungukiyeho n'amatezi intumwa ihangara amanywa zimura mu biraro ijuhanyiza isuku zizanye inkubiri mu njyana irasesa zanyiriwe rubanda ku muriro wa gishari abaje bashengereye imfizi y'inyarubuga barangiye umwami kojya intamati mwurire mu nyambo zaciye mu mubuga abaririmbyi bazirimo Rwabugira kiraso ndembera zirataha zaheje abinawe zibaheza mu kigarama. Urebye nyemaza turutse muri nibonye bahagira igicumuro bwamutabagira bamubimburigira terega nazo n'ibihame n'ubushyo bwihariye ziruta n'ibindi bihe nimushinge rubonane ngo ndamutwara ngabo rwamara ruteza nkingi y'abashakamba maze kwambara imiheha yaka umutanda w'inkoni njyana n'imbizi mu rugo yohageze ikambere nkumva imigabo izibamo ugira inshuti ye mu bihogo yenda arayiburira ingeri ni amakombe mu kubita zirakabye zikorera intambara zibamo rutagamburuza umugambi kuba zinyura ku baganga aho zirwa mugabo rw'imbaramwaga imanzi yo mu ngangurarugo inyambo zayigize intahiro zirimo ikinanirwa ndamutse n'umurishyo uhumuriza n'umutagara w'ibihobe n'urucyaha bigaramiyo n'imfizi y'icyusa ukayumva kumwimiriza icyamamare cy'inyambo yakiriye inkuyo ukabyara zinikije harimo umushishiro utuma abakobwa bashisha. Hakabamo n'umuhururu utuma abakobwa b'iwacu bahururirwa, niyo mpamvu ubona imbaga iteraniye aha ngaha. Mwamubonye mutonize umpaye kano konyine wambaye nako hagira imana n'imangazini kuntwara ntore mu ntonganya nkabe ntari mu ntambara untendereze sintinya banyambariye imfubyi impundu zisaba u Rwanda imidende ndayikwiza abanga birumanza manza barazicutsa biri mu nkesha bishyika bishyika umutware ku mutima minega icyaha induru ati uruhande wa gahungu ninigeze buntera rwase barwase barwande marwande maze bagatase bagataka kamegeri kamegeri kavuna abandi vuna abandi yanabuzera kugenda kuri gihango hanze u Rwanda twese tuvidimwe ndabeshya mwafura databuja mperuka umugisha mbatizwa nkorera muri uru ruhanga. Maye kamwe wamaye na kariya aka ngaka na kano nkajyana neza urakoze cyane ntureba noneho ubu noneho najya natarama ntazi yewe rwema we Abudari yewe rwema we niyo ntazi ndayumva yewe rwema we Abudari yewe rwema we kuko ndamutende yewe rwema we bikazara yewe rwema we Abudari yewe inka we hamumbere inka we wambaye inka we inka we wambaye inka nziza inka kumbuye kuwa kane uwa gatanu ndakwandikira iba.